Tubahe ikaze bakunzi ba Lumen TV, iri kumwe nanjye Dani. Tugiye komeza n'igice cya kabiri cy'agatabo Duhimbaza Misa uko bikwiye. Ubushize twarebye igice cya mbere, twarebye ibireba abakristo bose, ubu tugiye kureba noneho ibireba amakorali n'abaririmbyi. Abaririmbyi bagomba kugera mu misa ku gihe kugira ngo babone umwanya wo gutuza no kuruhura amajwi yabo kugira ngo baze kuririmba neza. Bagomba kuba begeranyije ibikoresho kandi bamaze no kumvikana ku byo bari buze gukenera byose. Ntibikwiye kubona umucuranzi cyangwa umuyobozi wa korali agendagenda atanga amabwiriza, ahererekanya impapuro cyangwa ibindi bikoresho kandi misa yatangiye. Abaririmbyi bagomba kuba barateguye mbere indirimbo bazakoresha mu misa kandi bakaziga neza ku buryo bazafasha abazaza muri iyo misa. Zigomba kuba zizwi n'ikoraniro cyangwa se benshi muri ryo nibura inyikirizo, kandi zikaba ziri mu murongo w'amasomo n'ibanga ry'igihe cya liturujia rihimbazwa. Indirimbo nshya mu misa imwe ntizigomba kurenga eshatu, kandi bikarushaho kuba byiza abakristo bigishijwe nibura inyikirizo. Indirimbo zikoreshwa mu misa byaba byiza ziri mu rurimi abakristo bumva, izaba ziri mu rwo batumva bagasobanurirwa mu nshamake icyo zivuga. Umutambagiro utangira n'indirimbo bijyanye, nta nzogera zindi nini cyangwa nto cyangwa ingoma keretse ku minsi mikuru. Ku minsi mikuru ikomeye, inzogera n'umurishyo w'ingoma birakoreshwa mu mutambagiro. Bigomba kuwuherekeza nta kajagari, nta kumena amatwi, nta kurangaza, nta no kubusanya n'indirimbo iwuherekeza cyangwa kuyibangamira ku buryo byayibuza no kumvikana. Iyo ndirimbo ikimara guhagarara, abakaraza nabo binjira mu misa bakayihimbaza kimwe n'abandi bakristo bayijemo. Indirimbo yo gutangira isozwa umusaserodoti ageze aho asomera misa, kuko iyo bitabaye ibyo bimera nko guherekeza umugenzi, yagerayo wowe ugakomeza ukagenda kandi yashyitse. Misa itangizwa n'ikimenyetso cy'umusaraba. Nyuma y'isengesho ryo kwicuza ibyaha haririmbwa Nyagasani tubabarire, Kyrie eleison. Amagambo ayigize ari mu gitabo cya misa cyangwa cy'umukristo ahari imigendekere ya misa. Nta yandi magambo yemewe kandi ntigomba kurenza iminota 2. Imana nisingizwe mu ijuru, Gloria, hakoreshwa iyo mu gitabo cya misa cyangwa indi ariko itagize icyo ikura cyangwa yongera mu byanditswe muri miseri. Misa yo ku cyumweru no ku minsi mikuru hasomwa amasomo y'ijambo ry'Imana: irya mbere Zaburi, irya kabiri n'Ivanjiri. Ubwo aba ari ane cyangwa atatu mu mibyizi: irya mbere, Zaburi n'Ivanjiri. Zaburi iraririmbwa buri gihe, ariko iyo bidashoboka irasomwa. Mu gihe haririmbwa Gloria, inzogera zikoreshwa ku kane mutagatifu no mu gitaramo cya Pasika gusa, nta handi liturujia ibiteganya. Aleluya iririmbwa abakristo bose bahagaze kandi ikaba ngufi cyane. Mu gisibo ntiririmbwa. Indangakwemera, Credo, iririmbwa abakristo bose bahagaze. Amagambo ayigize ntagaragara mu gitabo cya misa, miseri. Iyo umuririmbyi afasha ikoraniro kuririmba amasengesho rusange amenyerewe ku izina ry'ibisabisho, inyikirizo yayo iba izwi na benshi kandi itarambirana. Mu gusoza ntasubiramo nanone inyikirizo, ibyo bireba n'inyikirizo ya Zaburi. Mu gihe cyo gutura hakoreshwa indirimbo bijyanye kandi irangirana n'uko umusaserodoti yamaze gutegura ibikenewe kuri alitari. Mu guhana amahoro ya Kristo nta ndirimbo yindi iririmbwa uretse Ntama w'Imana tugirira imbabazi. Igenda isubirwamo kugeza igihe umusaserodoti amaze kumanyura no gusaranganya umubiri wa Kristo mu zindi nkongoro, ciboire, hakajya havugwa Duha amahoro. Indirimbo isoza nayo si ngombwa ko iba ndende. Icyitonderwa: hari indirimbo bita ibisanzwe bya misa. Izo ni Kyrie, Gloria, Credo, Sanctus na Agnus Dei. Izo ndirimbo amagambo azigize ntajya ahinduka, akomeza kuba yanditse mu gitabo cya misa. Izindi ndirimbo zerekeza ibikorwa bikorerwa mu misa kandi zikarangira nabyo. Izindi ndirimbo zerekeza ibikorwa bikorerwa mu misa kandi zikarangira nabyo. Indirimbo yo guhazwa ikomeza kuririmbwa kugeza igihe bashyinguye isakaramentu muri tabernakulo. Iyo isakaramentu barijyanye muri tabernakulo, ntabwo abakristo barikurikiza amaso, ahubwo bakomeza kuririmba indirimbo y'Ukarisitiya bazirikana aho bamaze guhabwa. Igihe cyose misa ikomeje, umutima uguma kuri uwo muhimbazo ushingiye kuri alitari, si kuri tabernakulo. Murakoze. Ubutaha tuzakomeza igice cya gatatu, aho tuzareba ibireba abahereza n'abasomyi.